Mukareba icyo mwadufasha. Hari indi nimero yari imaze kumpamagara mu kanya, ngo sinzi, ngo uyu muhungu yarananiranye, ngo amaze igihe gito yashakanye n'umudamu, ngo ariko uko biri kose ngo amuca inyuma. Niko bimeze? Ubundi yashakanye n'uwo mudamu, n'uyu basanzwe bari inshuti. Ubwo urumva barakomeze barenjoyinga kugeza ubwo bibagaragariye. Yo! Yego. Ndumva ari ikibazo. Ni ikibazo. Bimeze gute, grand frère? Mwatubabarira, barangije, ni ukuri kw'Imana, Mana we. Mama, ntabwo nabyumva. Banza uze twiyumvire abaturage. Tugende, wa mukobwa waducitse none. Njyewe nyine icyo nabwira ababibonye, nababwira. Ubu se uwo mugabo aguterese ni gute? Ubundi uriya mukobwa baba bamujyanye mu murima, urabyumva gute nk'umwangavu? Sha, ntabwo ari byiza nyine. Wenda uriya mugabo hari ibyo yamushyizemo, nawe aragenda, ariko ntabwo ari byiza. Urakoze cyane, mama. None ni iki rero cyatumye ukora biriya bintu? Biriya bintu cyatumije Abantu benshi barimo kumbwira ko uri umurozi ruharwa. Cyatumije mbikora nuko yanciye inyuma. Hari n'abambwiye ngo uko biri kose, ngo impamvu aguca inyuma ngo uramuruta mu myaka. Nyine nawe yahoraga ari kubincurira. Kandi kera numvaga bavuga ngo akungu gakuze niko karyoshya imboga. Nyine yarakanze, aranze. Twari tumaze guhamagarwa n'umubyeyi atubwira ko hari ahantu habereye amahano mu murima. Still rero maze kugera muri izo karitsiye ku murongo wa telefone, reka mpamagare uyu mubyeyi twumve ukuntu byifashe. Karitsiye ndange ndumva amaze kuzihagera. Reka tumenye ahantu byifashe bite. Kamerama, tugendane. Allo, ego, mwiriwe? Twahageze hahandi mwe mwaturangiye. Ndi kubona ahantu hari abanyeshuri, ahantu hari abana benshi, ahantu hari abantu bakuru. Mwaba muri he mwebwe? Ego, nakubonye, ni uyu nguyu. Mumeze muteze? Ni amahoro. Byagenze gutanga? Hano hari abana, umukobwa n'umuhungu, bagiye guhinga, bari mu murima, baretse Isuka guhinga. irabatema? Byagenze gute? Oya, ntabwo isuka yabatemye, baretse guhinga. Manze nyenyeri numva uko bimeze. Yego. Bajya gusambana, barangije barafatana, bananirwa kurekurana. Rero turabitabaje ngo muze murebe uko bimeze, murebe ko hari icyo mwatumarira. Okay, nahagana he? Tugende mabereke. Hari abantu benshi. Ukase Jya imbere, gutya. Jya imbere. Ngira ngo nk'uko nabikubwiraga, tumaze kugera ahangaha. Mama, tube tugenda, nta kibazo. Kamerama, tugendane kugira ngo mbashe kumenya uko bimeze. Tugendane, nta kibazo. Ko hari icyo mwadufasha, dore ngamba. Ngwino, ngwino, ngwino. Dore ngaho, mundebere ibyo twahuye nabyo. Mana, barangije, ni ukuri kw'Imana, Mana we. Mama, ntabwo nabyumva. Banza uze twiyumvire abaturage. Banza unkurikire, nkurikira twiyumvire abaturage, nkurikira twiyumvire abaturage, abo ngabo bihorere. Salama, bimeze bite? Ni salama. Mama, hano byagenze gute? Hano nyine hari umusore n'umukobwa bagiye mu kibara, bajya Cyane. gusambana. Iby'abana barimo gukina? Oya, bagiye gusambana, none byafatanye. Ibiki byafatanye? Ibitsina byombi byafatanye. Byagenze? Ni umusore n'umukobwa nyine bahuje ibitsina nyine. Barabihuza. Byombi byafatanye kabisa. Turashize. Nda mutima mubi kabisa. Ubu nabari abantu, kamerama umfashe, ni public nyirebe. Barimo kureba aba bantu bose bari aha ngaha. Hariya kabisa byahuye. Ngo byagenze? Byagenze neza, ndi kubona byo bamatanye ahubwo. Nibyo kabisa. Gwino mama, gwino, niwe watuzanye. None se ibi bintu babibwiwe n'iki? Ibi bintu nanjye nari ndi hariya, mbona abantu bahuruye, barahagaze, barashungereye, nanjye nza kureba nsanga bimeze bityo. Numva rero ko Kuvuga se? ngomba kuza kubabwira mukareba icyo mwadufasha. Hari indi nimero yari imaze kumpamagara mu kanya, ngo sinzi, ngo uyu muhungu yarananiranye, ngo amaze igihe gito yashakanye n'umudamu, ngo ariko uko biri kose ngo amuca inyuma. Niko bimeze? Ubundi yashakanye n'uwo mudamu n'uyu basanzwe bari inshuti. Ubwo urumva barakomeze barenjoyinga kugeza ubwo bibagaragariye. Yo, ndumva ari ikibazo. Ni ikibazo. Bimeze gute, grand frère? Mwatubabarira. Twaryamanye none gutandukana byanze, twaryamanye none gutandukana byanze. Mutubabarire. Twaryamanye none. Mwakoze iki? Mwakoze iki? Twaryamanye duca umugore w'abandi inyuma, mana. Byagenze nyine gute? Tubwire. Uyu mugabo anyohejeje amafaranga, aca umugore w'inyuma. Bigenda biteze? Namusanze ari guha ingano, arangiza anyoheje amafaranga, tuba turaryamanye, mana. Ntabwo nzongera, ni ukuri, mana, n'umugore wese musaba imbabazi. None se bose byari bimeze gute? Mana, batubabarira, yarwanya arankunda. Byifashe bite? Narindi gutambuka. Mwongorera nyibwirira, niwe turi kubaza, byagenze bite? Mana, yambonye arankunda, mana we. Ni ngo musanzwe muziranye? Oya. Twahuriye kuri telefone, mana. Ibyanyu rero bigiye hanze, ariko si ubu ntabwo ari kutubeshya. Ah, nubwo ya nta bajene bazi gukurura ngo turebera byagenze bite. Mana, batubabarire. Muze mufashe tumukureho, mufashe. Mana we. Twaje. Byakomeye, byakomeye. Allo, mwe muretse gusa, allo. Ayo, mana we. Allo. Ayo we. Yego, mwiriwe neza? Ayo we, mana we. Isa, reka twumva aba tugiye kuvugana nabo. Allo, yego, muri kutwumva? Ndakumva neza. Bari bamaze kuduhamagaye ko hari n'umuntu wari uduhaye nimero zanyu, ngo hari umugabo umaze igihe ngo ashakanye n'umudamu. Yego, ndakumva. Ngo ariko buri gihe uko bagiye mu murima, uwo musore ngo ahakorerayo amarorerwa. Agaca umugore w'inyuma, ndabizi. Uwo mugore yarampamagana, amuhaye umuti wo kugira ngo bazafatane, tubishyire ku karubanda. Yego. Yego. Nimwe mwabikoze se kugira ngo bafatane? Yego, yacaga umugore w'inyuma, agajyana n'abakozi mu murima, akabarongorerayo, agahakanira umugore we. Umugore we n'igihe amuhaye umuti rwose. None murabafasha iki? Allo? Uravugana muganga Ndagijimana Gratien. Gratien, none ngo uyu mukobwa ashaka kubavugisha, vuga, bari kukumva. Ewe, allo. Oui, ndakumva neza. Muganga, watubabarira ni ukuri tukamaturana. Mukamaturana? None kuki wacaga uwo mugore inyuma agiye mu murima n'uwo mugabo? Nshaka gusaba uwo mugore imbabazi, ni imbabazi muganga, bidukorera abantu badushungeye koko, watubabarira. Reka mpereze uwo mudamu w'uwo mugabo, tuvugane nawe. Umudamu w'umugabo? Ari aho ngaho, mpereze mvugane nawe. N'ubundi twe tumaze kuvugana, ariko yari ameze nk'ufite agahinda ngo byamatanye. Mana koko, mwatubabarira. Yego. Ntumereze. Mama, ngwino tuvugane, ngwino tuvugane. None ngo uyu mugabo wawe ngo byifashe bite? Umugabo wanjye nyine, umugabo wanjye yanzize mu rugo, ntabwo nari nzi ko yaje. Waramugambaniye kugera n'aho bajya kumatana ibintu by'ibitsina koko? None se ko yanjiye inyuma? Mwongere mu nkurure tubanze turebe. Reka bakurure muga, reka bakurure. Biri kwanga. Biri allo, mureke twumve muga. Allo, mutwikire myaku yabo, ntabwo nshaka kwirinda. Ese ubundi waryamye ko mwari mwabitangira? Uyu mugabo mumaranye igihe kingana iki? Tumaranye imyaka 7. Mugabo, umudamu ari kukumva. Karame. Kora kuri icyo giti cy'inusi kiri aho ngaho abagore bashungeye. Uceho itabi. Akore. Gatatu. Icyo giti ugicireho gatatu. Iryo tabi urakuraho, ucireho gatatu, ukubite umugabo mu mutwe n'uwo mukobwa amatanuke. Ubwo icyo washakaga urakibonye. Yego. None muga hano gato mbabaze, turi kuhabona ibiti byinshi. Hari igiti ndi kubona hariho abantu bashungeyeho cy'intusi. Ni kiriya hari gishamikaye n'ikindi. Agatabi gatoya, akubite uwo mugabo mu mutwe gatatu, acireho gatatu kw'iryo tabi, barahita birangira. Wankupiranya, numva n'amayinite yarashizemo muri iyi myaku yabo. Sawa sawa. Afateho acireho kangahe? Gatatu. Ego, abashyire mu mutwe. Akubite ku mutwe wabo. Birahita birangira. Ngo genda uzane, sinzi ibintu akubwiye n'ibyumva. So, ngira ngo rero nk'uko murimo kubyumva, twatangiye turimo kubwibwa yuko hari ikibazo runaka cyabereye muri uyu mudugudu, nyuma y'uko duhamagawe n'umubyeyi. Umuhungu haciye igihe gitoya, ndetse kandi amaze kubana n'uyu mudamu murimo kubona kuri kamera zacu, birangira ngo bagiye mu murima. Aho rero turashize. Tugende, tugende, uriya mukobwa araducika. Dore ngiki ni ikigabo. Ngwino, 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 tujya kamera tu ase mwana uraducitse. Biraya gusa. Ngwino twibarize abantu hano uko byari byifashe, basha kumenya uko ibintu bimeze. Niko kiriya kigabo se murakizi? Turakizi. Bakigaburira igihehesi. Cyagiye cyo. Kino kigabo ni gihehesi. Niko sha, uzajya uraza gukora ibintu hano sha, turi kureba sha. Umuzi muri uyu mudugudu? Kino kigabo ni kiriya ruguru. Ni kiriya ruguru iri i Karembe. Shakira wa mudamu we tuvugane. Katukirebe vuba vuba. Kamerama, tujyane, ndabona bagiye batancika. None wa kidamu. Ihute. Ihute wa kidamu. Arirutse! Ngo assalamu alaikum. Walaikum salam. Ngo bari bafatanye, kandi nawe ndabona ukiri umwana mutoya. Ni iki wabwira abantu bakurikira social media, nyuma y'uko hakomeje kuba amahano menshi agiye atandukanye mu gihugu cyacu, ugasanga abantu bagiye mu mico itari myiza, ariko ugasanga umwe yikoresheje imiti runaka? Njyewe icyo nababwira nyine, ababibonye baboneye isomo nyine nabo. Mama, ntucike, ntucike. Ego rata, uyu niwe mugore we. Buri urabona uyu mugore yamukundaga kumushyira kuri kamera? Oya. Ntabwo byashoboka. None? Njyewe nyine icyo nabwira ababibonye, nababwira. Ubu se uwo mugabo aguterese, ni gute ubundi uriya mukobwa baba bamujyanye mu murima? Urabyumva gute nk'umwangavu? Sha, ntabwo ari byiza nyine. Wenda uriya mugabo hari ibyo yamushyizemo, nawe aragenda, ariko ntabwo ari byiza. Urakoze cyane mama. None ni iki rero cyatumye ukora biriya bintu? Biriya bintu cyatumye Abantu benshi barimo kumbwira ko uri umurozi ruharwa. Cyatumije mbikora nuko yanciye inyuma. Hari n'abambwiye ngo uko biri kose, ngo impamvu aguca inyuma ngo uramuruta mu myaka. Nyine nawe yahoraga ari kubincurira. Kandi kera numvaga bavangwa ku ngo gakuze niko karyoshya imboga. Nyine yarakanze aranziga, ariko yahoraga ari kubincurira ngo ndi umukecuru. Ibyo muganga yari amaze kukubwira, uko biri kose amayinite aranshiranye, ariko reka mubipe kugira ngo muganga nawe ngire ikindi kintu mubaza hano kuri kamera. Muganga yari amaze kumbwira ngo uraza gufata kiriya giti, numara kugifata ngo ukibakubite gatatu mu mutwe kugira ngo bibashe kuba byafatanuka. Ubwo buriya birarangira. Nicyo ni ikintu nashaka kubaza muganga. Ntabwo azongera kuguca inyuma? Birarangira gute? Ntabwo azongera kunca inyuma. Ariko hasa umugore ukora biriya bintu, muganga arahamagaye, umugore ukora biriya bintu no kukwica yakwica. Ndabeshya, kameramani? Reka twumve muganga. Allo? Yego, ndabumva abanyamakuru. None ibi bintu abantu bigize koko, twagira ngo tubabaze. Yego, ndakumva. Wa mudamu turi kumwe n'imbaga y'abantu, sinzi niba cameraman yabigaragaza mu mashusho kuko. Ese muga, kuki wowe utavurira hafi? Kuki tubashe kukubona ku murongo wa telefone bigakemuka? Ni ukuvuga ngo njyewe mfite imbaraga zikomeye, nkoresha amahembe yanjye n'imbaraga nahawe na ba. Amahembe se yatumye bafatana? Ni ukuvuga ngo niba waba uri muri Amerika, niba waba uri muri Canada, Australia, ndagukorera, ntabwo ari ngombwa ngo mbe ndaho ngaho. Upfa kuba wangishaho ikibazo cyangwa nkacyumva, nkagukorera online. Urabona ko uwo mudamu yari afite agahinda kenshi ko umugabo we agiye amuca inyuma. Ariko urabona ko nabikurikiranye, yaraje ndabimubwira, ndabona ko bizaba, ntiyabyemera. Uriya umugabo yajyaga ajya mu murima akajyana n'abahungu bakura iyo ngiyo, kandi agahakana ko atabikora. Niyo mpamvu tumushyize ku karubanda, kandi imiti yanjye irakora. Ni natanga ubuhamya n'abandi bose babibone, kuko njyewe ntabwo ari ngombwa kuba ntaho ngaho. Yego, iyi nimero ya telefone ikorwa mu buhe buryo? Nk'umuntu wakifuza wenda nawe kuba yakemurirwa nk'ikibazo runaka, nanjye maze igihe ndimo kubendwa, hari abakobwa nawe nakunze barambenga, nawe nazakwifashisha. Iyi nimero iba kuri WhatsApp? Iba kuri WhatsApp, ni 0790. Ndi kuyibona, 0790. 40. 69. 93. Iyo nimero rero iba kuri WhatsApp, ari waba uri muri Amerika, uri muri Australia, ukanyohereza ifoto yawe, ukambwira ikibazo ufite, ndagufasha utiriwe uva aho uri. Okay, n'abatindiye n'ababangamiye, natwe dufite akandi kazi kenshi. Hari ikibazo cy'amatsiko twari dufite. Hari abantu benshi bitwa abaganga gakondo, ugasanga hari ibyo barimo kugenda bakorera abantu bikagaragara nk'imitwe cyangwa se niba bakemuriye ikibazo gusa. Uko biri kose, nanjye ibyo niboneye, nkanjye wari uri kuri terrain, abankurikiye nabo barabibonye, n'abari bari hano babibonye. Ariko wowe, icyo umuntu yagira runaka cy'ikibazo cyose mwakimufasha? Urabona nawe ubwawe amaso yawe yiboneye. Dufite benshi batwangiriza umurimo batwitirira, bigatuma abaganga tutagaragara kandi duhari. Ko abantu bose barebye icyo gikorwa tuba dukoze n'abandi dukorera. Mukecuru, ngwino nkubaze, ngwino nkubwire. Yego. Yego, sawa, murakoze rero, mugire ibihe byiza. Wari urimo kuvura n'ubundi? None se usibye nko kuba warafashije uyu mumama, ndabona yakubye nawe ngo ari busy. Aha mama, ubibonye gute? Mama, niyo wakigendera, ariko ntujye kure, ndaje ume nimero kugira ngo abantu bari badukurikiye tuzafate umwanya tugaruke tugusure wowe n'umugabo wawe. Yego, ariko mujye mugerageza mushake abantu munganya imyaka. Urumva ko abantu benshi barimo kuvuga yuko ngo umuruta mu myaka, ibyo bintu ntabwo bigusesereza? Biransesereza, bikambabaza, niyo mpamvu nanjye nashatse uyu muganga kugira ngo nyine nawe anshingire igiti, buri umugabo wanjye ndagazongera kunca inyuma. Sawa, urakoze. Ba hafi aho ngaho, mumundebere uyu mama nancike. Mama, buriya ari nk'umukobwa wawe ubonye nko ku itangazamakuru, ukabona yafataniwe ahantu runaka cyangwa se mu bintu nka biriya, ari mu busambanyi n'undi musore cyangwa n'undi mugabo, nk'umubyeyi wabyakira gute? Ni iyihe nama wahereza abantu badukurikiye ahangaha kugira ngo n'abakobwa babo, impanuro watanga, icyo wakakira umaze kubona ko ari umukobwa wawe bibayeho, n'inama watanga kugira ngo n'abakobwa b'abangavu n'ababyeyi barimo kurera babashe gukumira ingaruka nk'izi ngizi z'urukozasoni? Njyewe nakwigisha abana bakiri batoya gukora ibintu bibi nka biriya umuntu ari kureba, nuko ubwo nkahita njya no kumupimisha kwa muganga, nkagenda namamaza ko nabonye ibintu abantu bakoze Ako kantu bidakwiye. Kuko ntibagiye no kukabaza, buriya bakoresheje gapoti Prudence bakoreye aho. Ego. Buriya Ukamupimisha? Nkamupimisha, nkareba ko ari muzima, nasanga yangiritse, ubwo nkahita mpamagara. Ubuyobozi bukuru bukabajyana bukajya kumufunga kuko baba bakoze ibintu by'amahano. Ariko inamushyigikira amabi, kuko mbonye abantu babacikisha. Hari n'uwo nari nabwiye ati bushakira ubuyobozi dukabirukanse. Mushobora kuba mushyigikira amabi. Ntabwo dushyigikira amabi, ni uko baba bari guhinga bari mu gihuru, ni uko bakabikora gutya, barivuga ngo barihishe, ni uko ubwo ni uko abantu babavumbuye bakabona bari guhinga nyine batashye, tubona amasuka arambitse aho ngaho, nuko tujya kureba ibyabaye, dusanga amasuka ari aho, tubona abantu baryamye aho ngaho. Naho ubundi ntawe dukumira, dukunda ibintu bibi. Buriya se mu myaka yanyu mwajyaga mukora ibintu nka biriya mu bihuru? Mbere Hari barabikora. ukuntu bajyaga gutashya, hari n'ibintu bajyaga bakora kera bitaga byo mu gikari, ariko nta bintu bibi byaberaga hariya hantu. Byarahaberaga pe. Ubwo nuko hari hataraza ibi binyabazungu by'amakamera n'ibiki ngo babashe kubashyira hanze. Ni uko hatari hari ibintu nyine bakamera ngo bibabone, niyo mpamvu babikoraga n'ubundi bagataha ntihagire ababona. None buno basigaye babikora bakanababona, bakabakamera bakabibona. Muri iyi karitsiye yanyu ngo hari n'umudamu ejo bundi wafashwe ngo yaciye umugabo inyuma. Arahari cyane pe, umwe se ni benshi barahari, nuko nabo bajya haza bakabafata, nuko nabo bakababona, kuko iyo babaciye inyuma nabo nuko nyine bagira icyo Wa mugani wa babahanisha. mukecuru, wasanga ahantu binaha namwe mufite ubushyuhe. Ubushyuhe. Murashyushye cyane. Ubushyuhe, abashyuhe, harimo abagira ubushyuhe, hari n'abatagira ubushyuhe da, ntabwo ari bose. Reka ngushimire cyane. Ahangaha twari turi ni nyuma y'uko tumaze guhamagarwa n'umubyeyi atubwira yuko atwifuza cyane nk'itangazamakuru. Ntabwo byari byoroshye, twe twakoze urugendo kandi rutoroshye, imbaga y'abantu ni nyinshi cyane. Ni nyuma y'uko umusore wari umaze kubana n'umugore igihe gitoya, ariko ngo umugore amurusha imyaka, afatiwe mu murima ngo yari yagiye guhinga, akaba afatanywe n'umukobwa ukiri mutoya. Reka ngushimire cyane wowe ukunda ibiganiro byanjye bya buri munsi. Ni MC Seti, dusubire mu biganiro bikurikira. Imana ikumere imigisha itagabanyije. Mama, murakoze. Murakoze.